Hello, mumeze muterekanizere ko mumeze neza aho muri hose by'umwihariko ukaba ukomeje gukunda ibiganiro bya East TV Show. By'ukuri ndagushimira cyane ku rukundo mugenda mutwereka, urukundo mugenda mutwereka kuko bukeye nuko bwije hose. Mu by'ukuri ndabashimira. Hanyuma niba uri mushya kuri East TV Show, ibuka kuvuza iyo nzogera y'umutuku ariyo subscribe, kandi aho rimwe gusa uzaba ubaye umukunzi wacu mu gihe cyose tuzajya dushyiraho ibiganiro bishya cyangwa se dusohora ibiganiro bishya, uzajya uba uwa mbere mu kubibona. Hanyuma abasanzwe bose n'abandi bashya bose, iyi video yacu please ibuka gukandira like, ni ingenzi cyane kuyikoraho, ndetse no muri comment zishyiremo udutima, mutubwire uko mumeze, mutubwire uko mwabonye video yacu. Birushaho gutuma dukora cyane, birushaho gutuma mu by'ukuri tugira courage mu byo dukora byose. Hanyuma rero tudatinze, uyu munsi tugiye kureba inshuro ushobora guhamagara umukunzi wawe. So niba mu by'ukuri ushobora kuba uri umusore cyangwa se uri umukobwa, se mu by'ukuri umusore ubundi ni inshuro zingahe agomba guhamagara umukobwa? So uyu munsi hari umukunzi wacu wa East TV Show watubajije icyo kibazo, se umukunzi cyangwa se umukobwa dukundana nawe ni inshuro zingahe ngomba kumuhamagara. So uyu munsi rero ngiye kumusubiza muri ubu buryo. Niba uri umusore uri kureba iyi video cyangwa se ufite umukunzi mukundana, mu by'ukuri kwibase umukobwa nzajya muhamagara buri segonda, se buri umukobwa dukundana nzajya muhamagara buri munota. Uko nitsamuye ni uguhamagara, uko nitsamuye ni ukumwohereza SMS, cyangwa se igihe cyose mubonye online ni ukumwandikira. Muri make urumva ko ni ikibazo cyiza yabajije, kandi tugomba kumusubiza kugira ngo urusheho gusobanukirwa, kugira ngo umukunzi wa ejo n'ejo bundi atazarambirwa, cyangwa se ugasanga kubera kumuhamagara inshuro nyinshi biramubangamiye. So rero uyu munsi menya uburyo bwiza ushobora kumuhamagara, mu by'ukuri uburyo bwiza ushobora guhamagaramo umukunzi wawe, cyangwa se inshuro ushobora guhamagara umukunzi wawe ntarambirwe. Byibuze muhamagare inshuro ebyiri ku munsi. Ahangaha mu by'ukuri nuramuka uhamagaye umukunzi wawe inshuro ebyiri ku munsi, ntabwo azarambirwa. So ushobora kumuhamagara mu gitondo, ni uburyo bwiza kumubaza uko yaramutse, uko yaraye. Urumva ko ni ibintu bikenewe cyane kubaza umukobwa umukundana cyangwa se umukunzi wawe muri rusange, kumuhamagara umubaza uko yaramutse. So urumva ko mu gitondo it's okay kumuhamagara, ni byiza cyane, abakobwa barabikunda kandi barabyishimira. So ubwo ni uburyo bwa mbere, nabwo cyangwa se ni inshuro ya mbere ugomba kumuhamagara. Hanyuma indi nshuro ya kabiri nziza, muhamagare byibuze nijoro cyangwa se mbere y'uko ajya kuryama, banza umuhamagare. Ni byiza ko ari wowe umubanza, nabyo ni ikimenyetso cyiza mu by'ukuri, cyangwa se ni indi mpamvu ishobora gutuma mu by'ukuri umukobwa aryoherwa n'urukundo akwishimira cyane. So mu by'ukuri aho ngaho hagati ayo masaha ari hagati kuva amasaha hagati ya nyuma ya mu gitondo kugeza nyine nijoro, ayo ngaho asiga byibuze yaharira umukobwa nawe abashe kugukumbura, yaharira umukobwa ku buryo nawe byibuze agutekereza. So kubera iki wumva ko umukobwa uzamuhamagara mu gitondo, ukamuhamagara saa sita, ukamuhamagara nimugoroba? Kuki se umukobwa we atagomba nawe kudomina mu rukundo? Kuki nawe atagomba kugaragaza za feelings agufite cyangwa se bya byiyumviro agufitiye nawe abashe kuguhamagara mu by'ukuri? So muharira uwo mwanya wasigaje ayo saa sita cyangwa se iyo minota yindi isigaye, ayo masaha asigaye, nawe byibuze abashe kugira kugukumbura, abashe kukwiyumvamo, abashe kumva ko mu by'ukuri yongeye kugukenera. So rero ntabwo ari byiza ko uko witsamuye cyangwa se uko utekereje umukunzi wawe buri kanya buri segonda ngo ndamwandikiye. Ninde wanditse isego buri segonda? Ninde wanditse ni wa musore? Ninde uhamagaye ni wa musore dukundana? Buri kanya ugasanga mu by'ukuri buri munsi cyangwa se buri segonda uramuhamagara, buri minota uramuhamagara. Please byibuze nakubwiye ngo njyewe koresha inshuro ebyiri nizo nziza mu rukundo, cyangwa se ku mukobwa mukundana ntabwo azabasha kurambirwa. Uzi ko ushobora guhamagara umuntu buri segonda buri munota ugasanga ararambiwe, cyangwa se bimwiciye n'akandi kazi cyangwa se ibindi bintu arimo, kabone niyo uwo munsi yaba ari free, ntabwo ari byiza ko umuhamagara buri segonda cyangwa se buri munota. Kuko iyo ukoze ibyo bintu guhamagara cyane, kwandika cyane, niho hantu usanga umuntu wamurambiwe, ukumva arakwanze, ukumva nta nyine nta gishaka no kumva nyine cyangwa se kuba yagukumbura, kuba yumva yakongera
gutuma cyangwa se gushaka izindi mpamvu zatuma yongera kuba hafi cyangwa kugukunda. So rero ni byiza ko tugomba kumenya igihe cyiza cyo guhamagara inshuro tugomba guhamagara abakobwa dukundana nabo cyangwa se umukobwa nkunda ku munsi. Ugomba kumenya neza igihe ugomba kumuhamagarira, ntabwo ari uko igihe cyose witsamye ndahamagara, igihe buri segonda ndahamagara, buri minota ndahamagara. No, ugomba kubishyira kubishakira umwanya wabyo, kuvuga ati mu gitondo ngomba kumuhamagara na nimugoroba ngomba kumuhamagara. So ariko ugasigazanya n'igihe ku buryo wa mukobwa nawe abasha kugukumbura. Urumva ko ari uburyo bwiza cyangwa se indi strategy nziza ushobora gukoresha mu by'ukuri mu mubano wanyu cyangwa se mu rukundo rwanyu. Umukobwa ntakurambirwe, mu by'ukuri akomeze kukwishimira cyane, kuko uramutse utabihaye ibyo ngibyo utabihaye umurongo nabyo byaba ari ikindi kibazo. Ni byiza kubishakira umurongo, ukamenya igihe ugomba kumuhamagarira, bati ngomba kumuhamagara inshuro ebyiri no kumwandikira. Ntabwo igihe cyose umusanze online, ntabwo ari ukuvuga ko ugomba kumwandikira. Kuki utumva ko ari bize wenda mu bintu cyangwa se ashobora kuba ari kuvugisha inshuti ze, ashobora kuba ari ibintu mu by'ukuri ahugiyemo online. Rero ntabwo ari byiza ko buri segonda ndamwandikiye ngo nuko ari online, buri minota ndamwandikiye inshuti. Tegereza niba mu by'ukuri mwavuganye, tegereza ushyiremo distance ku buryo nawe hari ikintu abasha kugukumbura, nawe ureke akwandikire, nawe ureke aguhamagare, byibuze nawe kubanze. Ntabwo bivuze ko mu by'ukuri ngo nuko mukundana ari we muntu ugomba kuvugana buri kanya cyangwa se buri segonda. Kuba mukunda ntabwo bivuze ko agomba kujya online ari we yandikira, ari we ari busy. Nta muntu mu by'ukuri wakubonera umwanya wose kuba ari we yawuspending aho buri munsi cyangwa se buri segonda. Urumva ko umuntu nawe bakeneye time cyangwa se gukemura ibindi bintu runaka. Ushobora kuba ari busy online ari mu bindi bintu bitandukanye, ushobora kuba ari kureba film, ushobora kuba ari kureba ibindi bintu bitandukanye, ni ibintu byinshi biba biri online. Cyangwa se guhamagara, ashobora kuba akeneye umwanya nawe guhamagara izindi nshuti ze cyangwa se abandi bantu batandukanye. Rero ugomba kumenya mu by'ukuri inshuro runaka ugomba guhamagara umukunzi wawe kugira ngo murusheho kuryoherwa n'urukundo rwanyu. So reka ngushimire cyane twarebenye iyi video, uburyo ushobora cyangwa se inshuro ushobora guhamagara umukunzi wawe ku munsi. Wakoze cyane mu by'ukuri. Niba waryohewe n'iyi video, ntibuke ntibagirwe gukanda like ndetse no gusiga dutima muri comments, cyangwa se ufite igitekerezo cyangwa se icyifuzo twandikiye muri comment, hanyuma tubashe kugusubiza, tubashe kugusobanurira icyifuzo runaka ufite. Hanyuma reka ngushimire wowe warembye iyi video yacu, ubaye uri mushya ibuka gukanda subscribe, hanyuma ukande no kuri like kugira ngo urusheho kubona ibiganiro byacu. Tugere muri comment tubwire uko bimeze, birushaho gutuma dukora cyane kubera urukundo rwanyu mutwereka uko bukeye no kugira. Thank you so much.